Ndabasuhuje cyane, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Muri kumwe nanjye Evariste mu kiganiro Sobanukirwa. Ngizi impamvu zituma usenga Imana ntikumve. Icya mbere, isengesho rivanze n'ibyaha Imana ntabwo iryemera kuko ni ikizira imbere yayo. Icya kabiri, kutumvira Imana ibyo yakubwiye, ugahatiriza warenze ku byo Imana yakubwiye, ni ikizira imbere y'Imana. Icya gatatu ni gusaba nabi, ugasaba ukurikije ibyifuzo byawe, ntusabire abandi. Icyo gihe ibyifuzo byawe bitinda gusubizwa. Icya kane ni ukutanyurwa n'ibyo Imana imaze kugukorera ngo uyishimire yongere igukorere n'ibindi. Icya gatanu ni ukwifuza, ukifuza ibintu bya mugenzi wawe, icyo ari cyo cyose cya mugenzi wawe. Icyo gihe ntabwo ibyifuzo byawe byumvirwa nk'uko ubishaka. Icya gatandatu, kugira umururumba mu byo Imana yaguhaye, ntugerageze kugira gute kuyishimira yuko yakoze kugira ngo yongere gukora iyindi, ukayima icya cumi n'amaturo. Ikindi, gusenga amatakirangoyi, ugasenga ari uko ugeze mu byago cyangwa se ugeze mu bibazo. Icyo gihe bituma utabasha kumvirwa. Ikindi ni ukwihugiraho ukarangara. Imana icyo gihe iyo ije kugusubiza isanga wihugiyeho, warangaye, ibisubizo bikabura ubyakira. Icya karindwi ni ukuva mu masezerano nta mpamvu, ukaba ufite amasezerano Imana yagusezeranyije, warangiza ukayarengaho, ugakora ibihabanye n'iby'amasezerano mwasezeranye yakubwiye. Icya munani ni ukugira ubute n'ubunebwe bwo gusenga, ukagabanya ibihe byo gusenga, ibyo wasengaga, ibihe wasengaga, ibihe wabanaga n'Imana bikagenda bidohoka bidohoka. Ubwo bute n'ubunebwe buzagukurura kudasenga ngo Imana ikumve. Gusengana umujinya, ugasengana umujinya ufite uburakari bwinshi, icyo gihe gusubizwa kwawe kuba kuri kure. Ikindi ni amasengesho y'ibitotsi, gusengana isengesho ry'ibitotsi, ugatangira isengesho ntumenye aho warishoreje. Icyo gihe isengesho ryawe riba riri mu manegeka rwose, kugira ngo Imana ibashe kuryumva biba bikomeye. Ikindi ni ukwivovotera Imana. Urasenze ntugeretseho kwizera, ahubwo uri kwivovotera Imana ngo Imana yarantaye, Imana ntikinyumva, nta nubwo ikishaka yuko nyibwira. Icyo gihe uri kwivovotera Imana rwose, izo mpamvu zishobora gutuma utumvirwa n'Imana. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Izo ni impamvu rero simusiga zishobora gutuma usenga Imana ntikumvire. Hindura uburyo bwo gusenga. Gusenga ni ukwizera, gusenga ni ukwinginga, kandi gusenga ni ugutitiriza. Gusaba ni ukugira ngo ugategereza isaha y'Imana. Ntabwo uko twifuza mu mitima yacu byahita bikunda, dutegereza ubushake bw'Imana. Mugenzi wanjye rero, niba ushaka kugira ngo usenge.